Agikora yego nubwo ari umukire afite amafaranga menshi ariko ya amafaranga menshi agabanya akajya gufasha abakene nicyo kintu cyiza ntabwo ari nk'abandi bakire baba bafite amafaranga yose bakayira bakagira ku mushi barangiza bakayarya barangiza bagataha barangiza bakegama mu madive yabo ariko urarya ukavuga ati hanze hari abantu bakene avuga aterekanya ruka tujye kubafasha mpamvu rero gutanga ari ibintu byo biri muri kamere yacu utabifite muri kamera ye kandi atunze afite azapfa bisige ku isi bisigare biribwa n'abandi genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire gamba soze nizere ko mumeze neza cyane bakunze urugendo Lone TV bari mu Rwanda hanze y'u Rwanda mu bice bitandukanye byose ndabasohoje cyane nitwa Samu Gakire nkomeje urugendo n'ubundi meze neza cyane kandi namwe nizera ko mumeze neza cyane turi mu rugendo n'ubundi ariko nanone nk'umunyarwanda cyangwa se nk'abanyarwanda turacyari mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi turi gukora ibiganiro ariko nanone n'ubundi turacyari kwibuka tuniyubaka uyu munsi ngira ngo abantu benshi bagiye banyandikira barambira ati ntago duherutse kubona ikiganiro cya Fabrice na Sarongo uyu munsi rero mbere yuko Fabrice asubira ku ishuri muzi ko bagiye gusubira ku ishuri bibaye ngombwa ko muhuzana ku mubyeyi muzi ko Sarongo ni inshuti y'abana cyane akunda abana by'umwihariko akunda n'abantu bose kubafasha abari mu buzima bubi ariko cyane cyane kanigarukire kubana cyane kuko nanjye ari cyo gice meze nkaho mbamo n'umuntu ukunda gushyigikira abana mu buryo butandukanye muzi uburyo yafashijemo Fabrice uyu munsi re Fabrice yavuze ati hariri n'ubundi buryo nanjye nkamubwira nti nyamara warakoze nkamushimira Sarongo amakuru y'iminsi meze neza bayi turaho inyamata muraho murakomeye inyamata turaho niko imvura mu gisoto ufite imo kugwa Nta kibazo imvura iri kugwa ni umugisha kandi ngira ngo abantu barabibonye kuri umuhinzi ubwo uri mu bantu bishimira ko imvura igwa cyane mu gihe Abanyakigali badahinga tuba tuvuga ati inyagwa irava ku muryango ryari ya n'undi Abanyakigali nabo baba bibeshya kuko tutahinze ntabwo mwarya mwapfa na ibishyimbo iyo byahenze nimwe mubanza kurira no kuvuga ngo imvura ye nibwa mujye mwemera nk'ubwo mugunye musaye mu guti nikomeze igwe kuko ibintu buriya ibiciro bihita bigabanyuka ku masoko mugashobora kurya ibintu bitabahenze ubuvuzi akazi bimeze neza cyane ubuvuzi nta kibazo turi mu cyumweru cyo kwibuka turi mu minsi ijana yego kwibuka abacu bazize Jenoside yabaye mu 1994 ni ukuvuga ngo turacyari mu rugendo nk'uko wabivuze rwo kwibuka tugeze muri ibi bihe rero n'ubuvuzi ntibihagarara kuko abarwayi barakumye bakaza kwivuza nk'ibisanzwe nta kibazo rero kiri ku buvuzi bwo buhoraho igihe cyose n'ababukeneye kandi bahora biyongera umunsi ku wundi yego ahubwo dufite nk'abavuzi ba gakondo benshi b'abahanga ibintu bimwe byajyaga bikemuka kujya bikemuka ariko ikibazo benshi usanga babeshya abandi babyuka bakabona basara ngo bavura nabo bakiga kuvura babeshya ikibazo dufite ariko Saro hari abantu nabonye ngo bajya biyitirira izina ryawe i Rubavu hari umusarongo kandi ashobora kuba atari n'umuvuzi ariko yarabonye abantu bari kumuhamagara ari benshi akaba asigaye abavura abenshi baba bazi ko ari jyewe Sarongo rero ubwo azazi icyo nababwira ni uko baza bakiga kuvura bakiga bya bindi babona bakiga bya bindi babona ku YouTube bamwe namwe Sarongo niwe ubikora akabereka uburyo bigenda ababizi nabo turabashima harimo benshi babizi kandi abo babizi benshi nzi bamwe ntibanazwe yego ntibanazwe ntibashaka kwigaragaza usanga ari abantu bari aho ngaho abantu bajyayo babazi ariko ubundi impamvu tujya kuri YouTube cyangwa kugira ngo social media zimenye ibi bintu no kugira ngo ntabwo ari kwiyamamaza ntabwo ari kintu kugira ngo umuntu ubizi ubifite ubwo burwayi amenye aho yashakira kubera yuko tagira umuranga ngo ntabwo akora iki
ntabwo yabonaga yaheze mwanya yaheze kwa mama we cyangwa kwase ntabwo watangiye kubona guhugura barahari benshi basigaye banakora barahari benshi basigaye banakora nabigishije imiti ivura abanyarwanda nabigishije bamwe na bamwe yewe yarambwiye ati gye ubu ngo ufite umuti mwinshi uzaze nguyeho niba ntawe ufite nkambwira nti ruzanzaniye ko hari imiti imwe n'imwe bisaba kugira ngo umuntu uyifite ikanshimisha rero ko nk'umwana wigishije kabona sasi n'abana n'abantu bakuru tubita abana kubera yuko umuntu wese ukuriye mu murimo burya ari umwana kuri wowe yego yego ariko nta kibazo nta kibazo mbere yo gusubira ku ishuri rero inshuti yawe Fabrice nayizanye ngo imusezere umusaza dore ko makuru meza ishuri gutana mutse Trana no kan konari mas jendi hano na enara bae ngumushum eh cigare ni wakukuye ko ana kargira ari ku byibwe umunsi kuwundi eh ne anza nana ngaza ku hebe eh eh rasha ko za kuba hano Fabri eh yakukundirwa ari mwanye meranga za kwa mama ni yabyanga muze guhinduranya ajye kwiga yo wiga hanyuma wauza mbivuka eh Ahantu ni heza. Ariko icyo dushye nuko Sarongo ari umubyeyi wawe. Sarongo za wige. Za wige nawe uzaba heza kandi byiza biri imbere urumva. Kandi no Fabrice wenda icyo yambwiye televiziyo wamuhaye ngira ngo hari icyo yamufashije. Nta kijya kuzerera. Yego, mvugana na mama wa kambi ati rwose abari mu rugo. Ha kijya kuzerera. Televiziyo ituma umwana nkuba ari mu kiruhuko bashobora kuyimaraho umwanya amaze gukora imyitozo. Televiziyo pana kubyuka ari kuri televiziyo uyireba gusa. Uyireba hari ibyo yigisha urebe n'ibimwe na bimwe bizima ibitari bizima ubyihorere. Fabri, Sarongo akunda gufasha nziko nawe wakuriye mu maboko yo gufashwa. Uza agaciro ko gufasha. Sarongo akunda gufasha cyane cyane abantu ubona nk'umuntu bafashije abakwiye gushyira imbaraga he cyangwa se abakwiye gukura abakwiye gushyira imbaraga ku byo bamufashije bazungira byiza nere ba atarwa mufasha ko nabyiguriye cyangwa akore gushyira imbaraga mu ishuri kugira ngo nazafashe abandi kuko nabo baramufashije nka karyuri mugenzi wawe wenda nawe mukanye turaza kumubona abona akwiye gushyira imbaraga hehe Umushinga wawe uteguye ute ngasa nk'uwumubwira Ngiye umushinga namaze no kwategura kuko hari umuntu wari wanyemereye ko azayama biza kurangira avuga ati ngo nimero yanjye ngo ntabwo kuyorezaho amafaranga abikunda ubwo yarakubeshye nyine ubwo nyine ni ukubeshya nese kandi wayoherejaho ariko ambwira nyine ariko ahantu ho gushyira zirahaba ahantu uzaba neza zirahaba narawubatse cyo kurana amafaranga mpita nshyira mu inkoko ntagaca gahari ntako gaturaka kaga soko dufite kaga dufite igipangu kujya ngo kimanuke mwimbe cyajya kumanuka mwimbere twakibonye wagitega imitego imishiruka kwifaranga ndumuroje kwifaranga nani ndumuroje ese Fabri wenda turetse ibyo ngibyo nari nkubwiye ngo ikintu uracyari umwana yohuye n'umuntu nk'uwo mukuru
habari hari ibintu byinshi umwigiro byanatuma usubira ku ishuri warumbwiye ubukire niki kintu kindi ubona saronga akora ku buryo nawe nukura utazabura kugikora yego nubwo ari umukire afite amafaranga menshi ariko ya amafaranga menshi agabanya akajya gufasha abakene nicyo kintu cyiza ntabwo ari nk'abo bandi bakire baba bafite amafaranga yose bakayira bakagira ku mabici barangiza bakayarya barangiza bagataha barangiza bakegama mu madive yabo ariko urarya ukavuga ati hanze hari abantu bakene avuga ati reka nyaruke tujye kubafasha akibuka ko Karyuri yari Kanazi yari mu buzima bwo bakamuzana akibuka ko Fabrice Nyamasheke hanye ni mu buzima bubi ukeneye kujya wicara ukareba ga televiziyo kawe ariko mbwira yo wicara ukureba ira televiziyo ndayicara nyine none se ndi kureba filime kuko ateni nyine yaranze eh areje tugirira yo bacu mu gace kwacu hafata kanari gusa tura dutana ngo twahafata ya tuzaguri kanari tuzabikora tuzaguri cyuma bitandose ni make ya Nyamasheke Saro ni byiza Fabrice arakanavuze ngo akwigeraho ko gufasha biri mu bintu nange cyangwa se rundi muntu wese ugukurikira akunda ku kubona aho gufasha ese hari igihe cyagi kigera ukavuga ati ndeke aho cyangwa urugendo rwawe rwo gufasha ruracyakomeje rurakomeza n'ubu ngubu turimo gufasha ku gusana inzu z'abacitse ku icumu yego ya genocide gufasha bihoraho ntabwo ducika intege igihe cyose tuba dutegetswe niho gutegekwa ni nk'ibintu ni nk'inshingano ko uhora ufasha umuntu ubabaye uko giye ahantu hose nciye mbona ubabaye ahantu nshamwe ndeke kubona umuntu ubabaye kandi icyo nshoboye ni ko mbafasha nabo utabasoza bose bishoboke ariko ababaye bo barahari kandi ni benshi ujye ukunda kuvuga ngo ubabazwa no kubona abapasiteri baza kuri social media batwika utabona byibuze bajya gukora ibikorwa byo gufasha abantu babaye kandi tuba dufite abantu babaye nabo ubwabo ntibifasha ntimwabarenganya kuko niba babonye utwo duturo barashyira mu bifu ntabwo umutima bawufite bafite rero umutima wo kurya intama intama baragiye barazirya rwose inka bakazonka mu mabere ni ukuvuga ngo abantu benshi bamwe na bamwe nuko mubona bambaye amakoti ariko mumaramutse mumenya ibyabo mwamenya ko ibyo atari beza ngo turabaza ariko hariho benshi beza nanone bafasha batavuze nabo barahari turabazi abantu rero kenshi bo kuri social media turabarunda tukamenya ibyabo kuko mu bikorwa mu byo bakora n'undi babigaragaza naho batuye baba babazi n'umudugudu bariho ntibashaka kuyerekana uzabona kuri social media babone bariho berekana za hoteli barara mu mahoteli bamwe na bamwe batanafite naho barara nawe kwereka hoteli ngo ni inzu ye yubatse kandi ariko akwereka miri korina tubatse ajye muri Marriott yicaremo hariya avuga dore ahangaha ibikorwa byose n'ibyanjye yabivuze kuko kuvuga kuri mikoro ururimi rurihuta kubivuga nanga abanyamakuru mukagira gutya mukamurika mukatwereka ibitangaza bakoze kandi niwe mu rugo ashobora kubararana n'ihene Sara uvuze kuba pasteur impita nibuka ikiganiro miruka gukoresha umuvandimwe wawe nawe w'umupasteur avuga ko atemeranywa nawe ibyo ukora ibyo byurabivugaho iki ubu ngo utemeranywa nanjye n'undi ndaba twakwemeranywa bera ko ibyo nkora ubundi ni ibyanjye n'abantu babikorera we ntibimureba ni ukuvuga ngo rero yakwemera atakwemera sarunga azagumaho kandi afasha bagomba gufasha umuvandimwe wawe kuba yatangiye kwihuza n'abayongwe uravuga wa muvandimwe niwe mvuga niwe ndimo mvuga ubwo urumva uriya nawe yinjiye mu idini cyane mujya mu bwonko ariko kubera kwemera kwe twese twavukiye mu idini ry'abadivantisti ariko warabirenga arakomeza arabirenga ajya mu bitabo cyane abisesengura wasanga rero nawe agiye kuvangirwa ariko nawe yakubwiye ko hariho ushobora kwivura kinyarwanda akavuga ati iyo urwaye nivura kinyarwanda ati imiti ndayizi sinkeneye kujya
kwa sabungu iyo yivuye rera gakira no amugaye ntago bakeneye nibyanje yewe cyane cyane yuko nk'umuntu uzi ukwi ariho banshi batazi wanje bazi kwivura kinyarwanda bazi imiti ariho buri abavuzi bivura batavura abantu uvuga ngo rero nta n'uburenganzira bwe nuko bwemeranwa nange cyangwa gutemera abantu arubanza nta kugira wapi umuvandimwe agomba nta rubanza sinamuyoboriza byanje ngo ubyemere ku ngufu kuko ibyanje nta muntu njya mbihata kubyemera gusa icyo mbabwira nuko twese tuva muri gakondo nta kintu kimwe wavuga utabanje gakondo nta kintu kimwe wakora udahereye kuri gakondo saro o akazi kawe ni ubuvuzi gakondo ibyo ukora ukavura umuntu akakwishyura mu gufasha wungukiraye ugufasha ni umugisha ugufasha ni umugisha ujye ubibona se ko haje umugisha ntabwo dukora tuvuga ngo tubone umugisha ntabwo dufasha kuvuga ngo tubone umugisha dufashe abantu kugira ngo Imana iduhe umugisha cyangwa tugire gute ibyo biri ni ibintu by'automatique biri kwa no umutima ubwo rero aho twungukira iyo dutanze Imana idukubira kenshi iyo dutanze tugize uwo mutima Imana ibiturebe idukubira kenshi Imana kuko nta muntu yizi mu bantu ba ntaburayibonesha amaso tuyibonera mu ngikora no kuvuga ngo rero iyo utanze wa mutima wawe wagize Imana yureba kwa mutima uciye bugufi kandi ikavuga itahakuye biriya ikahasubizaho igakuba kenshi niyo mpamvu rero gutanga ari ibintu byo biri muri kamere yacu utabifite muri kamere ye kandi atunze afite azapfa bisige ku isi bisigare biribwa n'abandi urumva hari abantu benshi bafite amakonte yabo burutse ariho za miliyari umugore wawe ntabwo abizi kufite iyo konte iyo miliyari umwana wawe ntabyo azi urayasangira n'indaya urayasangira n'abandi bantu iyo ngiyo hirya bo wumva wiyumvamo ubwawe ariko ejo uzajya gukora impanuka y'amafaranga yawe konte abanye banka bamenye ngo warapfuye nta muntu wibaruyeho nta n'umuntu uzaza kukubaza kuri banki ngo ariko ngo umugabo wanjye cyangwa ngo umwene wacu ngo ndakeka ko yari afite amafaranga kuri banki ntazi ntabwo yizi nyine banki aho niho zungukira ni ukuvuga ngo rero abantu b'ibigoryi abantu bafite ubwenge bukeya ni uko ngo uko bakora iyo ufite konte ugomba kuyereka umugore wawe ufite konte ugomba kuba umugore wawe niba utamufite uyereka umuvandimwe ukamubwira ati mfite konte muri banki ni tewa amafaranga yanaye ndamusengize ikibazo wayavanaho ukazayakoresha gutya na gutya dore mfite ibintu bimeze gutya ukaba open yego kuba umuntu rero aho kugira ngo we kwikunda kukarekeraho ngaho ukayafata ukayafashisha abantu kugira ngo yakunti hori bimeze neza Fabrice ako kantu wakumvise ubu mukanya ntugiye kuvuga ngo nawe ushaka imodoka oya korere inkoko zanjye ugakora umushinga w'inkoko ntiyabikwemereye se ariko umushinga ugomba kubanza kuba umusobanurira neza ukamwereka aho bigeze ngira namubwiye ati byose byaratunganye n'inzira hari ngomba kuzaza kubisura nkamubwira harabura iki ngwino ndaza ejo bundi ndasura mufate mubwira nti dore umushinga wa Fabrice uruzuye inzira hari amafaranga yazane yaza yaguhi cyangwa yarye na yarye no kuzakura oya nzaza tuzigure abantu babireba nimba ari inkoko 10 meze nka papa wawe harya ariko Fabrice uje ubona iki ibyo ari byose ejo bundi wakunze kumbwira ngo uje ubona uri umunyamugisha ngo abantu baragukunda kandi abantu bazi ubuzima bwawe abantu bazi ko umubyeyi wawe yakwanze reka mbivuge gutyo iyo ubonye ishusho uri gukundwa n'undi muntu wundi mubyeyi undi mu papa mu gihe papa wako we yavuze ati oya njye banumva none ikibazo ariko nyine aba ari byiza ati kubona umuntu akwanze akazi uri akagukunda ubu ntabwo naburara nshobora kuburara nkaguhamagara mvuga ati sahamagaye sarongo akanyereza agafuka k'umuceri nkarya aho kamuhamagara akanyereza agafuka kakamara ibyumweru bibiri bwaba ari ubu nshuti rero bwo kuba mvuga ati undi mu papa yarankunze ko kugira inshuti ari byo bintu bya mbere nicyo kintu cya mbere kije cyo kuvuga ati nimba undi mubyeyi agukunze na cyaba ari irindi terambere burya gukundwa nabo ni umugisha n'umugisha ntabwo wajya mu ijuru udakunze ubwo n'Imana ntabwo ibigukunda niyo abantu batagukunda n'Imana ntabwo ibigukunda ubona uzarijyamo se uzarijyamo da nubwo yasavuze ati nawe uzagera kuri data atanyuzeho
uzamunyuraho se ni nk'ibiki ukora subona bizakujyana Fabri ako se nibe ndacyari muto anabyo nkora ariko ni nkora nzabikora nk'ibiki ngo gufasha kubaka ibikorwa remezo amashuri nkubaka imihanda yego simvuga ngo nzubake akaburemba ariko nzagerageje ku buryo ibyondo bizajya biva ahantu hamwe ariko anawubaka ko na Sarongo yarawubatse avedangira ntabwo ngiye kwibeshyera n'ibi ese Fabri hari nk'ibintu ubona abantu bakora bidakwiye byari byose ugavuga ngo uyu muntu mukuru ndabona ari kwitwara nabi ejo uzo muntu twagarutse wo turi mu kiganiro njewe hari umuvishimani bari wa Nyamagabe Harya ni Nyamagabe. Muvishima Nyamagabe ajya mu ndaye hariya kumuhima. Yarangiza vishime ya munuje agasambana n'umukobwa. Byaragaragaye kuri social media. Arabireba ibiri hanze ibyo. Nyine nimbo na wa buri umuntu ndi vishime ya president yaguhaye icyizere aragushyiraho. Bamwe bafite amadiploma arenze na yawe. Bicaye mu nzu barimo ngira ngo abantu ibyo barabibonye ni umukozi wa karere ka Nyamagabe bagaragaye ari muhima mu ruhame ari gukora ibiteye isoni ngira ngo abantu bana ribu yaramufashe bari mu nzego bari gukurikiranwa ibitego bamuteze Davi kandi video ihari yaragaragaraga bamufashe video ari ku afite umukobwa w'indaya babyina reka da babyina iyo video uretse ndayikwereka hirya naje ndakwereka video ku ntimeze hirya ya kamera ibyo ntire byabaje Fabrice ngo kubona umuntu w'umubyeyi babuze ubwenge babuze ubwenge ubundi nk'umuntu wambaye iriya kote yego ntabwo ikote aba yambaye ari irye aba yambaye ikote ry'igihugu aba yambaye umushingano aba yambaye umutwaro w'abanyarwanda niyo mpamvu niba wambaye umutwaro n'umuzigo w'abanyarwanda bagukora inshingano z'igihugu gukorera igihugu nubwo ari umuyobozi w'umudugudu ntabwo wemerewe kugiye mu kabari ngo usindireyo uri umuyobozi w'umudugudu ugompereye hasi no ampress vice mayor ntabwo wemerewe kujya mu kabyiniro ngo ubyine umwe inzoga abantu bakubone wataye ubwenge ntabwo bagomba kujya hahandi abandi bagwemerewe kujya kuko abo ntabwo bitureba nubwo bakora ibimeze gute kubera yuko wowe wambaye wa mwambaro w'igihugu niyo mpamvu rero niyo mpamvu utagomba kugira utagomba kwitwara muri iyo myitwarire nko Fabrice abivuze ntago akombye kugera kuri urwo rwego kuko we wenda wenda niyo video yagaragaye ni umuntu wari usanzwe azi neza ko agenda muri ibyo bikorwa aravuga ati uyu muyobozi ndamuzi neza ko nubundi ndamuzi neza ko ari mu bikorwa asanzwe ko asanzwe abikora none kugira ngo mugaragaze wenda yaranamurakaje aravuga ati rero ndeka nkwereke umutego awugwamo ariko ubundi nk'umuyobozi ntabwo yagombye kugwa muri uwo mutego ngo agire aho ahwebura igihugu ageze aho yashwaza akoze isoni igihugu yego akora ibintu nk'ibyo ni ishusho mbi cyane nibyo kwari tugarutseho ku muntu umuntu wese w'umubyeyi abagomba gutanga urugero rwiza ndetse n'umuyobozi abagomba gutanga urugero rwiza dusoza wenda mbere yuko tugenda Fabrice agasubira ku ishuri ngira ngo iyo Fabrice avuze ko Sarongo ari umubyeyi Imana yamwihereye kandi avuga ko yamumuhaye mu gihe umubyeyi we ari we papa we yari yamwihakanye ngira ngo Fabrice ajye gusubira ku ishuri nizihe mpanuro nk'umubyeyi uri buhe Fabrice unamutuma amanota kugiye kubera ko nzi ko bizamufasha kuyashaka twinguse nuko agomba gukora cyane umwanya ufite wo kuryama amakaye yawe wigiramo biriya byose nuko ukajya ubirambika hasi ngo ubyihorere ahubwo bisubiremo ubyige ubimenye uzane amanota meza kubera ko jyewe ntabwo uzangaruka imbere umbwira ngo jyewe urabona ngo nabaye ngo naburagaho babiri ngo mbuwa nyuma ariko ngo ntako ntagize ngo urabona ngo ni uko nyine ibintu bisatse birabizi ati inkanga niyo uzashyiremo n'inkanga muri za nkoko zitera amagi meza menshi itera amagi 200 kandi igi ryayo rimwe rw'ibihumbi 500 urumva ko kandi ntabwo ugerekera aho ngaho iragumye igatera imwe igura ngahe imwe igura ngahe ntanga imwe igura 35 Fabrice azira Fabrice nzakoroza aho nkweho kamwe ugenda ugerageze kazabyara izindi
Wow. Fabringa aho ibyo akubwiye mbire ikintu bumvishemo mu byagutumye duhita dusoza. Njewe anumye. Mhm. Ko nazamugira imbere mubwira ko nabuzabira kudambuwa nyuma. Ona namubwira ati ndu wa mbere nabuze abanyeshuri 28 kugira ngo mbuwa nyuma. Ubwo mvuje abari mu ishuri. Mhm. Ngo nyina tuma 29 ubwo 28 ubwo nge na 29 uri wa mbere nyine. Yego ibyo kugira ubigereho ugiye gukora iki? Kwiga nyine. Mhm. Nagasubiramo. Mhm. Ariko nyine n'inzara nayo bari danje. Ubwo inzara zituma udatsinda? Ku ishuri turarya. Mhm. Mu gitondo na saa sita. Ndabirya. Nabwo usengeza mu rugo. Oya ngo bintu shaba ridangiye ndi kwasa mu karo mba ndi kurya mu gitondo saa sita na nimugoroba. Ese mama ntaba yatetse uri mu rugo? Ateka iki? Nta mazi wowe wamuzaniye. Oya, ibiryo biba byabuje. Ubu ngubu turi kurya umushogoro wonyine. Ubwo ibishyimbo ntibyari byera. Uzi kugira rero, ugiye gutahura ibyo kurya. Yabwiramo amafaranga. Gakirese nta mpamba yakugendeye. Gakirese ko amita ikibindi bakavugana na mama. Sawa. Hobwo urama kawe gakire nawe azaye ke mama njye kurama nzagende nungu ha rero ya yesu nashimwe yesu himbaza murakoze cyane ngo usunike iyi minsi yego murakoze cyane ikibazo mfite ikibazo cy'inzara yego ndumva ko turi mu bihe bibi imyaka ubuntera ubwo abantu bamwe na bamwe bo mu byaro nta nubwo babayeho ni okay. Kubera ibitekerezo byawe korora guhinga ukazajya ubifatanya no ku ishuri ibintu byiza cyane urumva ko uri gutekereza ibintu byiza bizagufasha. Reka ngushimire cyane Saro urakoze Imana iguhe umugisha abantu bari kudukurikira ngira ngo ubwo baza abakeneye n'ubundi serivisi z'ubuvuzi bwawe zirimo ari babwire nimero ariko n'ubundi ubwo turaza kuyishyira hejuru. Je ubundi mba ndi inyamata mu Bugesera ugeze kuri gare yaho bwa mutati ngiye kwa Saro ngo akorera ufite ibintu byinshi bigusumbuwa tugira ibintu byinshi muri ubu buzima bidusumbuwa abantu benshi batazi bakabitwara mu buryo bwa kirokore ariko buriya nta muntu ugirokoka kandi akirasa kwaho amasasu raswaho ni intambara z'abarozi ni intambara z'abakutongeraho imyuka mibi ni intambara z'abagutandukanya n'urugo rwawe intambara nyinshi cyane numero yanjye ni 0787 16 33 37. 0787 16 33 37. Iyo numero rero iri kuri WhatsApp, mpamagara kuri WhatsApp. Genda savura tsinze icyo ngukundi y'urumuntu umugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire.